Paola, muve hano mbabaza, ariko mwe muramisha amakuru nasoni. Mwakoraga uduki hanze? Turi mu kazi. Akira. Turamutegura iby'umunsi. Okay, kandambike hasi ubundi mumpe amakuru. Ayo makuru uzi. Nyuma yo kuba tumaze iminsi muri iyi situation y'akababaro, kamivuge gutyo, nanone kwishima ntibyabura. Ngaho mumpe amakuru rero. Ayo makuru uzi. Kwanza nabuze rinete zanjye, ni wowe uzifite? Jya wihangana, mushiki wawe aragukunda cyane, no n'ipantaro wayikuramo nkayambara kubera urukundo mukunda. Okay, ninjya nyibura mubimbwiye. Hanyuma se mumbwire, ejo rero nabashije kugera hano nsanga muri kuganira na Debora. Nabonye mwishimye, muzi buri buryo ririya joro ryagenze. Naraye neza mvuga ni just gusanga bashiki banjye baganira n'umukunzi wanjye kuriya, numva ndishimye. Ndagira ngo mumbwire rero, mwamubonye mute, mwaganiriye ibiki, ko nasanze muganira? Ariko shaho warihaye, mbega kwiha, mbega ishinya, mbega inseko, Mana yanjye! Tom, ni wowe? Iyi banki igomba iboneke, igomba iboneke. Ibi ni ibiki? Hanyagwa bari abakire, aginga yari afite imitungo ingana kuriya, bafite n'amabuye y'agaciro. Sha, umva Tom, ndagufite, ariko wowe reka yiha kuntakira, bazayantakiraga ko kabona. Ah, umva. Noneho Debora, uyu munsi ko wicaye hanze? Maca. Aramekara ni fresh. Amakuru? Shameze bonari. Ntuzane icyo wicara. Nta kibazo. Uyu munsi noneho ko wicaye hanze byagenze? Icara, icara, amagambo. Ariko wabibonye ko njyewe mba ndi, ntabwo njye nica gahunda, urabona urabivuze mu masegonda 2 mba mpari. Wamaze ntabwo wicara gahunda. Ntabwo njye nica gahunda. Umeze ute? Shameze neza ntari. Biragenda? Ibi biragenda. Biragenda uroye, biragenda. Mva nkubwire, amazi ntakiri yayandi. Maca. Uzi ibintu se twakoze mwana? Ibiki se? Ya nyagwa y'ibaga wanzaniye. Ubu nari ndi mu nzira nenda kuza kuyifata. Wimbwira menshi, umva nkubwire, ya nyagwa y'ibaga wazanye siko harimo ibuye ry'agaciro se? Twakize noneho, harimo ibuye ry'agaciro. Yumva. Harimo ibuye ry'agaciro. Maca. Ibintu uvuga urabizi neza, harimo ibuye ry'agaciro. Harimo diyama sha. Diyama? Twakize, twakize, harimo diyama, none ukaba konde warakaye. Iki kigushimishije se muri ibyo ni iryawe? None iby'imitungo ntiwabibonye? Nyine. Bya bipapuro by'imitungo warabibonye? Narabibonye. None hiyongeyeho na diyama, twakize. Umva nyine. Kandi narabivuze ngo ngewe rumeca umunsi umwe nzakira abantu bumve nsigaye ntuye ku yindi migabane. Paula, ubundi nari mfite impungenge ko nimubona umukunzi wanjye nyine muzashyiraho akabazo gutya, kandi murabizi ko njye muramutse mushyizeho akabazo gutya nahita ngira gutya nyine na deviye. Oya, nta by'akabazo, ahubwo ni agatangaro. Apana akabazo, ahubwo ni agatangaro. None se hari ikintu ushaka kumenya? Just uri gushaka kuvuga physically no mu bitekerezo, mukurikije uburyo mwaganiriye, mwamubonye mute? Nicyo kintu ushaka ngo munsobanurire. Umwana mwiza, nta kibazo cye. Njyewe nibwo nari mubonye cya gihe nyine, igihe yegeraga kuza, Paul yabimbwiyeho nyine, kuko ntari namubonye. Nagiye mbyumva gutyo gusa, ariko sha, ejo naramwiboneye, nta kibazo cye pe, siko nari mwiza. Kereka Nanjye sinzi bwa niba mbere yararebye mubona. nk'uko namubonye cyane, tuzamubwire. Nanjye bwa mbere mubona aza kukureba nyine, yaje ndeba nabi, ngira ubwoba, ubwoba buranyica cyane. Ariko ejo twaraganiriye, naramubonye, ni umwana mwiza, mwiza cyane. Sinzi uko nabikubwira. Buriya umuntu iyo ataraganira n'undi ntabwo abasha kumumenya buriya. Njyewe naramwikundiye. Waramwikundiye? Yeah. Nawe waramwikundiye? Cyane. Nanjye ndamwikundira. Cyane. Ubu rero ntabwo uzi ikintu gikomeye muba mukoze. Nari naratinye kumukunda uko bikwiye, kabivuge gutyo, mutaramara kumumenya, kumureba, hanyuma ngo muconfirminge. Kuba byabaye confirmed, ubu ni ukuvuga ngo noneho just nshaka najya mu rukundo. Nari mfite impungenge ko muzamwanga, numva nyine ko mukimara kubonana nawe hari uburyo wenda azitwara butari bwiza, ugasanga ya ntabwo mubushimye. Ukuntu afite umutima mwiza se ho! Njye ubu ngubu si njya kumuvuga uburyo namubonye, bwarinda abwira nyiri kumuvuga. Afite umutima mwiza byo, nanjye rega ntabwo nakwisondeka. Urumva ntakize, byarangiye. Bacuranga nusoza. Noneho ubwo reka ngiye mpite nkubwira akantu, iyo Umva diyama se mbwire. Nyikorere iyihe deal? Umva nyine, bag barayinyibye. Uvuze? Bag barayitwaye. Numvishe neza cyangwa urimo kubeshya? Cyari maca baranyibye, nkundi bite byawe ubundi? Iyo nkuru yisubiza wiyikuye. Njye nayo nangiye gupanga plan ubu ngubu y'ukuntu ngiye kuba umukire, nkatura ahandi hantu hatari inaha. Ngo iki, na diyama yari irimo cyangwa abanje uyikuramo? Mva mubwire rero, ikinyagwa naranakibonye sinagiha agaciro, nkabona ni ikibuye. Ariko ubwenge bw'abakobwa bumera gute? Narabibonye urunyagwa rw'urubuye, ngira ngo ni bwa bugoryi, ngo ni bushiki bwabo bwashyizemo amabuye, ndashukunye nako. Wumvaga ibuye rya diyama ryagera mu ibag gute? Ese ibyo ngibyo we nari mbizi? Ngewe iwacu batunze ayo madiyama uri aho ngaho musafuriya. Ariko umuntu avukira mu cyaro, agakura ari imbwa, agasaza ari n'imbwa. Umva rero nkubwire, ari njyewe nawe boss nini? Nsubiza se nyine. Ariko urimo kwiyumvisha ikintu cyari kirimo aho hagati. None ku Diyama buryo igura amamiliyari, ku uzi buryo ko njyewe nawe nondagira ukaza kumbwira ngo umuntu avuka ari imbwa, ngo agakora ari Oya, ibi. Oya. Umva rero nkubwire. Reka tubyihorere gusa, ubwo amabere Umva nyine yikoze nkubwire. nonse Diyama. Nashaka acike. Umva nkubwire rero ikintu ushaka. Igiki? Rumaca, ndaguha Uganishe ku ngingo ishoboka ku buryo iyo diyama igaruka. Ndaguha amafaranga yose ukeneye, nushaka unambwire ngo nanjye nkwiye. Urumva? Undangire ahantu iyo diyama iri, njye kuyifata. Ntabwo nakwisondeka pe. Aya, ntukisondeke. Akaba ari byiza kwisondeka, jya uhitamo neza, jya ugira amahitamo Ko meza. Wahisemo neza, gusa njye nabonye ari umwana mwiza pe. Kubera ukuntu munshimishije rero, ubu ngubu ni ukuvuga ngo icyo mushaka cyose, batwaye biriya bintu byaragiye, ariko amafaranga ntabwo yagiye, sibyo? Yeah. Icyo mushaka cyose cyose mumbwire, turi bworderinge, sibyo? Kibasange hano, mukirye, mukinywe, sibyo? Sibyo? Ah, amafaranga ntabwo yagiye musa. Ntabwo mbese ntihagiye biriya byangombwa n'ibiki, kandi nabyo kuboneka biraboneka. Gusa ikintu kimbabaje kirimo, nigarukeho, nakomeje kukibahisha ariko reka nyibabwire uyu munsi. Muri iriya bag mwe muzi neza ko haburiyemo rya buye ry'agaciro papa yadusigiye. Ngo ibuye se naryo ryari ririmo? Ryari ririmo muri iriya bag. Njye numvaga ari ibipapuro gusa. Ryari ririmo, gusa mwebwe ntimuramenya agaciro karyo, ariko papa yambwiye ko ririya ryahindura ubuzima bwacu ndetse n'abaturanyi, abaturage aho dutuye. Urumva ko rifite agaciro gakomeye, ariko ibyo reka tubyirengagize, bizaboneka ndabizi, hamwe no gusenga, sibyo? Yeah. Ya, bizaboneka. Gusa ikintu cyiza mukoze muri aka kanya ni uko mwashimye umukunzi wanjye, sibyo? Yes. Okay, reka mbasige gutya, ngiye ku muhanda, ndabazanira akantu n'ubundi, sibyo? Ariko Utaragenda, njye reka musaba akantu. Sabuza ko buri wese avuga icyo ashaka. Yego. Uzi ngewe ikintu nagusaba? Uri bukime? Ndakiguha rwose. Uzi ikintu ngiye ngusaba? Mukunde. Wow. Yagomba Ufite kumukunda pe. umutima David. Akantu ubundi ubwenge bwako ubukura he? Niko ubwenge mubukura he? Ariko nimugomba kugira ubwenge, kuko ubwenge papa na mama bari bafite nabo njya numva ko rwose, eh? Bari barenze urugero. Okay, ntacyo, ndabazanira akantu, ariko icyo mushaka cyose mugomba kugifata, sibyo? Yeah, yes. Simushimishije? Aramushimishije cyane, ariko hari ikindi kintu nibajije. Ibuye. Si iryo buye. Ugende unshakire iriya baga, mwana wa mama. Shaka ibaga, shaka ibaga, ni ukuri kose. Yewe baba. None se umuntu wayibye uramuzi? Dufite turi abatindi, urayihiga. None urumva. Wese kuri ingegera wagiye Ariko kuyikura Deborah, kwa Tom se? Deborah. Wari uzi ahiri? Debora, wowe ibintu byawe njya mbona ubifata ukabigira ibintu byoroshye. Wowe umaze kwivugira ngo harimo diyama, urumva kuyibona ari ibintu biri aho ngaho byoroshye. Shaka ibaga, mwana. Miliyoni zingahe? Ushaka ngahe se? Miliyoni zingahe? Ntukanyifurizemo, ndi mu Ah, bibazo. ah. Urumva ibaga yongerewe agaciro, wanje wumva icyo kintu. 100,000. 100,000 ku ibaga irimo amamiliyari. Ese ubundi wowe nturi ingegera, ubu uza unayibonye wayimba? Ku ibaga irimo amamiliyari, wowe urimo gushaka kuyigereranya ku 100,000. Uribwira ko gufata umuntu watwaye ibaga irimo diyama, urimo kumva diyama, ariko diyama urayizi? Mbwira amafaranga ushaka, icyo mpfa no kuzayinzana. Ko wambwiye ngo diyama nayizi? Nyine mbwira amafaranga ushaka nzaguha, upfa kuba uzanzanira Ni ibaga. 2,000,000. Nzaguheza 500,000. Ntabwo 500 ngewe mu mico nayafata. Ubundi iki kintu azi. Ko uwo muntu uzi ko uwo muntu wafashe iyo baga aramutse anagufashe yahita akwica, ariko ukabura n'ubuzima. Ok, 700 nzayaguha. Uyuzuza cyakora Debora, kubera buriya hari igihe nyine ujya undwanaho gake gake, kandi nawe nkunda ko utajya ungora. Gira 1,000,000, gira 1,000,000 ngende nkuzanire ibaga. Nta kibazo, nta kibazo, nzayaguha. Jiwe rumeca, urabizi iyo tugeze ku bintu by'umupango, plan A Ariko iyo yanze nukuri mfata plan B. Umbabarire, umbabarire, ukora iyo bwabaga iyo baga Oya. iboneka, sibyo? Baravuga ngo kubita imfubyi wibwiriza kuyirakira. Umva, urakoze. Turasubira ngenzana ibaga. Sawa. Ubu se mana yanjye, noneho nyuma arayizana, komera ukaruyingarurira, ubu ngubu urayizana.